Inkomoko y'insigamigani yagiye kwangara cyangwa se yagiye kwangara. Insigamigani ni amagambo yamamara aturutse ku gikorwa cyangwa ikintu runaka umuntu akora kikavamo imvugo abantu bakomeza gukoresha, ndetse bagakomeza kuyikoresha no mu gihe nyirayo aba atakiriho. Insigamigani ishobora kuba uruhererekane mu binyejana byinshi, ari nayo mpamvu uyu munsi tugiye kurebera hamwe inkomoko y'insigamigani yagiye kwangara cyangwa se yagiye kwangara. Yadutse ahagana mu mwaka w'1400, ubu hashize imyaka 620 iyi nsigamigani ibayeho. Insigamigani zirimo ibice bibiri: insigamigani nyirizina n'insigamigani nyitiriro. Insigamigani nyirizina ni ubwoko bw'insigamigani z'ibintu byabayeho koko, mu gihe insigamigani nyitiriro ari insigamigani z'ibintu bitiriwe undi muntu, cyangwa zigakomoka ku bintu bitabayeho, cyangwa zigaturuka ku nkuru mbarirano zuzuyemo amakabyankuru. Iyi ni Ingando Online mu rugendo dukomeje rwo kubagezaho inkomoko y'insigamigani. Mbahaye ikaze muri iki kiganiro. Niba ari ubwa mbere udusuye kuri iyi channel, nagusabaga gukanda kuri subscribe ukanemeza ku nzogera kugira ngo ujye ubasha kubona ubutumwa bugufi bukumenyesha ko hari ikiganiro turangije kugutegurira. Uretse ibi, ushobora no kudukurikira kuri page yacu ya Facebook yitwa Ingando Online. Uyu mugani yagiye kwangara bawuca iyo bumvise umuntu yikuye mu buzima bwiza akajya guhobagizwa n'akaga mu buzima bubi ari bubyiteye, nibwo bavuga ngo yagiye kwangara. Wakomotse kuri Nyiramataza, umugore w'umugabo witwa Rukari, ahagana mu mwaka w'1400. Yikuye mu buzima bwiza yari afitanye n'umugabo we Rukari, amusimbuza undi mugabo witwa Ngara. Amaze kugera kuri uyu mugabo hamumerera nabi cyane, atangira guhobagizwa n'umuruho no kubaho nabi. Hariho umugabo w'umutware witwaga Rugabishabirenge. Yari afite umugaragu w'inshuti ye magara akitwa Rukari, akaba yari yaramutonesheje birenze urugero. Rukari uwo yari afite umugore umwe rukumbi witwa Nyiramataza yakundaga cyane, arahera ko atazamuharika ngo amushakiraho abandi bagore. Yari afite ingo nyinshi yategekaga mu turere yari yaragabiwe na Sekarongoro, zose zategekwaga na Nyiramataza. Urugo rumwe rwari ahantu hitwa Irugobagoba na Bugaba hafi ya Kamonyi, urundi rugo ruri Buguri na Bugoba, Irukoma na Ngamba, urwa gatatu ruri Ibugaragara na Shyorongi rya Bumbogo bwa Huro, urundi rugo rwari Izoko na Mugina mu Buyaga bwa Byumba, hakaba n'urw'Intebe na Rukara mu Buganza bwa Ruguru. Imisozi yose y'izo ngo yatwarwaga na Rukari kuva Irugobagoba kugeza Intebe, yose ikayoborwa na Nyiramataza. Nuko Nyiramataza akizwa n'ibya Rukari byose, arakira cyane aradamarara. Umurengwe uramusaguka, bituma inshuti za Rukari n'abavandimwe be ndetse n'abagaragu be bamubaza bati: ariko kureba uko ubukire bwawe bungana, ni iki gituma Nyiramataza yarakwihariye nk'aho ari we mugore wenyine utuye? Arabasubiza ati: sinzahari ku mugore wanjye, nzamutunga wenyine. Bakurayo amaso bati: si gusa uyu mugore we yaramurose. Nuko uwo mugabo akomeza gukunda umugore we, kandi iby'inshuti ze zamubwiraga byose agahita ajya kubibwira umugore we. Biba bityo, imyaka irahita n'indi irataha. Nyuma y'ibyo hariho umugabo witwaga Ngara wari utuye i Gahini na Rukara. Uwo mugabo Ngara aza kugira uruzinduko mu gace Rukari yayoboraga, ariko asanga Rukari ntawe uhari kuko yari yaragiye mu nduga mu rugo rwe rw'Ibugobagoba. Ngara aravunyisha ashaka kubonana na Rukari, ariko bamubwira ko adahari. Nuko Ngara ati: mumbwirire umugore we aze mumutumeho. Bashyikiriza Nyiramataza ubutumwa bwa Ngara, arababwira ati: nimumubwire aze. Ngara araza bararamukanya, Baraganira bishyira kera. Uyu mugabo Ngara yari azi kuganira cyane no kuryoshya ibiganiro ku buryo bunogeye amatwi. Yaringaniriza ikabuhariwe kandi akamenya no gusetsa cyane. Aganiriza Nyiramataza aranyurwa cyane, kugeza n'aho bageze ku ngingo yo gutera akabariro. Mu gutera akabariro Ngara abikora neza cyane, bituma Nyiramataza azinuka umugabo we Rukari, maze kuva ubwo baracudika cyane, baba nk'agati k'inkubirane. Bukeye umugabo wa Nyiramataza ari we Rukari agaruka avuye i Rugobagoba na Nduga aho yari yaragiye, maze asubira intebe mu Buganza mu rugo rwe. Agezeyo Nyiramataza ntiyamwikoza, ahubwo akajya amureba nk'ikimbwa ihaze. Mu gihe cyo gutera akabariro Nyiramataza akabikora yimyoza, kuko Ngara yari yaratumye azinuka umugabo we, akamuhurwa akumva ameze nk'umunukira. Buri gihe uko baganiriye akamwimyoza, kuko umushyikirano wa Ngara wari waramunyuze, maze aho kumwishimira akimyoza. Rubanda rero ruza kubimenya, batangira kubihwihwisa, maze biragenda biza no kugera kuri Ngara. Ngara amaze kumenya ayo makuru yose, afata icyemezo cyo kongera gusura Nyiramataza ngo bongere biganirire. Nuko Ngara afata uruzinduko maze asubira gusura Nyiramataza, maze agezeyo batangira kwiganirira. Ikiganiro kimaze kuryoha, Ngara aramubaza ati: mbese waje nka kwicyurira ukabisa Rukari ukibera umugore wanjye? Nyiramataza abisamira hejuru, biba nko korosora uwabyukaga. Nyiramataza ati: ahubwo nkuye mu isoni, n'ubundi umugore nkanjye sinkwiye gutungwa na kiriya gihondogoro ngo ni umugabo. Bamaze kunoza uwo mugambi neza no kujya inama, Ngara aritahira, ariko Nyiramataza arara ataraye. Mu gitondo kare kare asezera ku mugabo we Rukara ati: urabeho, ngurwo urugo rwawe. Maze amusigaho yigira kwa Ngara. Rukara asigara yumiwe. Agezeyo amusangana abagore batatu, maze ababamo uwa kane. Ngara amuharara by'amareshya mugeni. Iminsi y'ubuki imaze gushira, Ngara atangira ibihe byo gutaha mu ngo ze zose. Nyiramataza abonye iminsi irenze 10 ataramugeraho ararakara, kubera akamenyero yari afite ko kwa Rukari yari yarihariye, kuko Rukari nta wundi mugore yagiraga. Biratinda, ariko Ngara aza kugaruka avuye mu bandi bagore be. Nuko Nyiramataza amukubise amaso, umujinya uramwica, ifuhe riramurenga, maze aterera hejuru ati: ntabwo nashobora gutungwa n'umugabo uraraguswa mu bandi bagore. Muri ako kanya Ngara afata umujinya, ararakara cyane, maze ahamagaza ingobyi bayisasamo igisura nk'ikimenyetso cy'umugore usenzwa azira ubusambanyi, maze bamwicazamo ku ngufu, baramuheka, bamujyana iwabo, asendwa atyo, umukiro we n'ubuzima bwiza yari afite birangiriraho. Nuko Nyiramataza amaze gusendwa, umuruhu uramwukama, aba umutindi hanyuma y'abandi, maze aratinda harakarahava, atangira guhobagira no gusabiriza imihanda yose. Rubanda bakamushungera bamuseka bati: reka abone niwe wikuye mu bususuruke ngo agiye kwa Ngara. Kuva ubwo rero n'undi muntu wese witesheje ubususuruke n'ubuzima bwiza yari afite, bamubona bakajya bavuga bati: yagiye kwa Ngara aka Nyiramataza. Iyi ni Ingando Online mwari muteze amatwi. Niba iki kiganiro wagikunze, bigaragaza uduha like n'igitekerezo cyawe mu mwanya wagenewe comment. Igitekerezo cyawe tuzagisoma, kandi niba hari icyo ubaza tuzagusubiza. Uretse kudusanga hano kuri YouTube, ushobora no kudukurikira kuri page yacu ya Facebook yitwa Ingando Online. Ndabashimiye kuba mwari mudukurikiye, naho ubutaha murakarama.